Fitness. Nguhaye ikaze kuri Byikore TV, ndagushimira ko wamaze gukora subscribe. Nawe niba utarakora subscribe, wakanda subscribe kugira ngo turusheho kubana muri video zacu za buri munsi. Uyu munsi ngiye kukwereka ukuntu ushobora kuba wa downloadinga your contract yawe na BRD, ukuntu byoroshye. Uza hano kuri dashboard, twese turabizi iyo tugera kuri minuza website yayo, iyo wamaze gukora login ufite kano kantu ka my dashboard, iyo gakiritseho ikuza hano kuri dashboard yawe. Hanyuma icyo ukora nta kindi, ituza hano kuri my loan product, bigenda bihura neza hano kuri laptop. Iyo ukiritse hano kuri laptop batazaho ngo n'ibyo wakora. Tuvuge n'ugiye gukora nk'ikinyamakuru kivuga ko cyigisha abantu guteka, ni urugero. Reka hano kuri view contract, iyi contract yose itiza. Iyo imaze kuza, icyo ukora ni iki: ituza hano handitse ngo wenda iyi ngiyi printing cyangwa se print sign. Iyo kajeho uhita usevinga as a PDF. Wamara gusevinga as a PDF, ugahitamo izina ryayo ukanze kuri import wifuza kuyita, warangiza ugahita ukora byose. Save. Icyo ukora ni next. Ubwo wamaze guhitamo location, warangiza ugasanga activating ama theme n'ama ugasanga nuza yawe yamaze kugeraho hano, ukayifungura ukabona ko ikabikora. Aha ngaha icyo ukora ni ukuzanga iyo uri refresh nzanga, ishobora guhita ikubwira ati wenda ntabwo urabona ko yamaze kujyamo, ariko inkuru ntabwo zirajyamo zose. Urabona ko nawe wabikora ubwawe bitagombeye abandi. Kora subscribe, like, share, comment, byose kugira ngo turusheho kubana muri video zacu. Koroshye, wagenda wikorera ubwawe bitagombeye abandi. Ariko ntabwo ikomeza.